beza Magic TV umugore kwisonga n'abashuti bavandimwe babeza Magic TV mwese dukunda guhurira muri ibi biganiro byacu biganiro by'ubwiza imirire iboneye utuntu n'utundi ubuzima n'ibindi ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kugira ubuzima bwiza bwabone n'ubundi dukunda kuvugaho buri muntu wese rwose tubana muri aya masomo yacu dukunda guhuriramo turakwifuriza ngo ugubwe neza kora subscribe like na share uduhe na comment turabikeneye turagukunda ni wowe utuma dukora udahari ngo utwereka ko ubikeneye ntabwo twakwirirwa dukora turakubaha umuntu wese ufata umwanya we agafata minute ye agafata igihe cye akareba video zacu ni umuntu wo kubahwa n'inshuti zanjye zizamubahe rero tuje mu isomo ryiza ryiza cyane nda kubereka uburyo mwakwikorera utuntu reka nongere mbibutse ko twikoreye aka ka lipstick ndi kwisiga muri iyi minsi nza kenshi nakisize ni keza kandi naragakunze cyane tujya tujya kugura marabero tukagenda tukagura ma rouge à lèvres cyangwa ama lipstick yo gusiga ku munwa ndetse bikanaduhenda kandi buryo ushobora kukwikorera mu buryo bworoshye ngere yo narakikoreye ndimo ndakisiga ntabwo nkirirwa njya kugura ibindi ndi kwisiga kamwe nikoreye nka nakabigisha uzajya ugakora ndagusabye ujye ugakora urabona ko nagashyize mu gacupa ahari ngira ngo mfite twa ducupa dutoya najyana no ku isoko bakagura ntanubwo bamenya niba ari ya yindi isanzwe kwanza aka ngaka twikoreye nabonye ari na keza cyane kuko karabobeza cyane kurusha twa tundi ntanubwo nzongera kutugura nafashe umwanzuro ko nzajya nkoresha utungutu nikoreye ndetse nzakomeza gushakisha n'utundi nzakomeza gushakisha n'amavuta nari nabwiye abantu dukunda guhurira mu biganiro nabo dukunda bakunda kunkurikira ndavuga ngo njyewe ntabwo nzongera kwisiga amavuta naguze ndaza kwiga ukuntu nzajya nyikorera kuko abayakora nta kindi kintu na kimwe baturusha uretse ibikoresho iyo bamaze kubona ibikoresho ntabwo ari uko baturusha mu mutwe na nubwo ari uko baturusha gukora ahubwo baraturusha ibikoresho bakaturusha no kumenya kubikonserva kubibika igihe kirekire akantu gasigaye kuri njyewe ubu ni ukumenya ngo ndabibika mu gihe kingana iki kuko ntabwo ndamenya ntabwo ndabasha kubona neza ikintu nshobora gushyiramo bikabikika igihe kirekire bisaba gushyira muri firigo nkajya nkura muri firigo nisiga ariko mu minsi iri imbere nzashakisha ahantu nshobora gukura ibyo kubika igihe kirekire ku buryo nabishyira mu mavuta ntapfe nimara kubibona nzajya nkorayo nisiga nimara kubonayo nisiga inshuti zanjye zizaze nzaziha zisiga hanyuma ziha abandi ubuhamya niyo gahunda mfite nimara kubona ayo njye nisiga nzaha abantu bake nzafata abantu nka batanu mbahe nabo bisige hanyuma kandi bafite impu zitandukanye ubwo nzaba nashatse n'abamfasha abandi bashobora kubyiga neza bakabipima bakabireba hanyuma nitumara kubona ko bitica abantu ubwo nyine tuzagira etape dukurikizaho zo gusaba no kumenya aho tunyura ariko hagati aha ngaha njye wayo nisiga ntabwo nzongera kuyagura nzajya nyikorera kimwe n'izi za lipstick izi za rabero zo ku munwa aya mavuta yo mu rugo nzajya nyisi uyu munsi rero nanone ngiye gukora vaseline kandi rwose ni vaseline yoroshye ngiye kugerageza kuyikora namwe tugendane nta nubwo nigeze yo nyikora ubundi mbere nabanza nkabikora ariko ubu ngiye kuyikora muzi vaseline ngiye gukora abantu bazi vaseline nakoresheje turi gukura ibinure ku nda niyo ngiye gukoresha niyo ngiye kwiga gukora kubigisha namwe tugendane ibikoresho dukoresha turakoresha ibi bishashara ibi ni bishashara by'inzuki byiza nyine bya original atari bya bintu byavuye mu buki byamaze kuba ubuki bya bishashara bikiri bibisi murabibona nuko biba bimeze ibi nibyo tugiye gukoresha nagerageje gushakisha umuntu ndamushimira umuntu wampaye ibi bishashara umuntu worora inzuki wampaye ibi bishashara ndamushimiye cyane yakoze yangiriye neza tugiye rero kuba ari byo dukoresha hanyuma ikintu tugiye gukoresha aya mavuta ya olive murabona ni extra vierge niyo mavuta tugiye gukoresha turaza gukoresha aya mavuta ya rose nayo turaza kuyakoresha nkumenyesha ko vaseline ari amavuta akoreshwa n'abantu benshi ku isi ntabwo ari mu Rwanda gusa kandi iyi ni ya vaseline dusanga ahandi hose ku mabutike duturanye aho tugura tuyigura 2000 iyi ngiyi isanzwe mu mabutike
Iyi niyo tugiye kwiga gukora hanyuma ikoreshwa n'abantu benshi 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 ku isi kubera nyine ibiyagize iri ku mu mavuta akoreshwa cyane bazanira na mavuta nyine afite umumaro niyo mpamvu nyirango yitabwaho na benshi bitewe n'ibiyigize ziriya za parafine ziriya za sire mikro kristaline na za huile minerale biriya byose birimo ni ibintu bihindura vaseline nyine kuza ku mavuta meza kandi akunzwe na benshi ku isi yose kuko atuma uruhu ruvamo amavuta abantu mugira uruhu rw'amavuta ruvamo ibinure uruhu rusa nk'uruvuyemo ibinure ubwo rero urumva iyo uruhu rutarimo ibinure nta n'uburwayi ruba rufite ikindi atuma uruhu rworoha kandi rukagira ububobere ndetse rukagira amazi uruhu rugomba kugira amazi ikiza rero kuri ikiza za mikorobe ziza ku ruhu kubera ibyo bintu biyigize iyi rero akaba ariyo mpamvu uyu munsi tugiye kukwereka uburyo bwiza wateguramo iyi vaseline umaze kumva ibyiza byayo kandi ntabwo bigoye ubu buryo ni bwiza yaba ku buzima ndetse no ku bidukikije kuko nta ngaruka namba byatera ubundi nyine biriya byo biba byaciye mu nganda hari igihe bongeramo ibindi bintu ugasanga bishobora no gutera uruhu kwivumbura ariko ibi ngibi twikoreye nta bibazo bitera namba ibigize rero iyi vaseline tugiye gukoresha nabibabwiye bimwe nabibabwiye nababwiye extra vierge olive oil hanyuma hanga ushobora gushyiramo ntuza amavuta ya kakao cyangwa ya beurre niyo ngiye gukoresha beurre de karité kuko niyo nsanzwe nkoresha murayizi nkunda kuyikoresha kenshi murabona ko ndanayitunze ndanayikoresha ngo icupa ryayo riyashira ariko nkagura irindi ryashira nkagura irindi sorry hanyuma turaza no gukoresha ya hoze yacu ubwo rero icyo tugiye gukora ni iki turiyegereza rya shiga ryacu dukunda gukoresha abantu benshi bamaze kurimenyera ko mba naryiyegereje hafi yo ndi mu biganiro ndetse ndibuze gutegura ibi bintu byo guteka akenshi mba naryiyegereje sinzi niba murimo kuribona neza ndarishyushya rero nicyo kintu nkurikijeho kurishyushya sinibigize ibintu hirya kugira ngo muribone neza hanyuma dukurikireho turitegura sinzi niba muri kuribona kugira ngo riragaragara ntabwo riri kure ama rero ubu tugiye gutangira dukora turacyarimo gushyushya aka gakoresho tugiye kuyishyiramo cyangwa nkorere mu kandi ntakoresheje ipanu ngira ngo nibyo biri buze kugurira vuba kankoresha akangaka kuko kari buze kumfasha gukora vuba aya mavuta rero nubwo nagiye nyababwira ntabwo ari ibipimo umuntu yiboneye cyangwa yihimbiye ngo bifate mu mutwe ibipimo nubwo ngiye kugereranya ntababwiye ko ari ubwa mbere ngiye kubikora hanyuma aya mavuta turagereranya ku mavuta ya Elayo turagereranya garama ijana numva ko ari nkeya cyane ubundi garama ni akantu gato cyane turagereranya nka garama ijana hanyuma izi ibi bishashara cyangwa ibi ugomba mbizi mu zindi ndimi kandi nshaka kubivuga mu kinyarwanda ni garama 30 turi bugerageze gufata hanyuma amavuta ya beurre turaza kugerageza gufata garama 50 hanyuma ibitonyanga by'amavuta ya hoze turaza gushyiramo ibitonyanga 3 vaseline birangiye nta nubwo igoye kuyitegura ibi bishashara ndakwibutsa ko ari ibishashara bitari byatangira kuba mu buki kubera ko iyo byatangiye kuba mu buki bihindura ibara n'inzuki ziba zaragiye nyine zidomaho haba harimo utuntu dusa nk'utudomyeho ubu rero turatangiye tubikora ndashyira aya mavuta yanjye garama 100 mu gikoresho nateguye hano shyiga ryanjye ryamaze gushyuha ngerageze gushyiramo garama 100 extra vierge amavuta narayakunze bari muzajya mukoresha mu gihe mugiye gukora ibintu byo kwisiga nabonye ariyo afasha ndatangira nyashyushya rero
hanyuma ngereranye garama 30 za zibishashara kirakomeye ntiwibwira ko ari ikintu wapfa kuvuna uko wiboneye kirakomeye cyane birasaba kugica kandi ndabona cyacyuma cyanjye nabaga niyegereje kitari hafi n'ubundi kibonye nagishyitse ku ruhande gato urumva nyine aho nkorera ibiganiro ni naho ntekera ubwo rero ntabwo biba byoroshye kandi n'iki kintu kugica ntabwo byoroshye ntimuze kwibeshya ko ari ikintu ibintu byoroshye kuko kirakomeye mu buryo udashobora kubyumva kandi ndi kugereranya hanyuma uragishyiramo kugeza kiyenze utegereze njyewe murabona ndi kugereranya ariko wowe uzashake ikintu kigufasha gupima amagarama agashyiga kajya gashyuha cyane bisaba kugabanya cyane umuriro gacometse ku mashanyarazi kandi kagashyuha mu buryo bukomeye birimo birayenga yayenze neza niba ubu ngubu turimo kubireba ntabwo mbizi niba kameramani arimo kumfasha kugira ngo mbashe kubireba ariko byayenze bya bishashara nashyizemo nabyo byahindutse nk'amavuta ikintu tugiye gukora ni ugushyiramo aya mavuta ya beurre ndakubitsa ko turi buze gushyiramo garama 50 ukwiye kumenya no kugabanya umuriro cyane kugira ngo ube muke tugiye gushyiramo rero ya mavuta ya beurre cyangwa ya kakao bitewe wowe niyo ufite turakubutsa ko yo uri bushyiramo menshi kuko yo ushyiramo garama 100 aya garama 100 ni amavuta ya olive ibindi ntabwo ushyiramo menshi ahubwo ushyiramo garama 50 impumuro yatangiye kuba nziza byayenze rero byose kandi ntabwo icyo tugiye gukora ni ugutereka hasi kuko byarangiye hanyuma tugategereza akaza gufata
dushyiramo nabyo bitonyanga bitatu by'amavuta ya hose ishyiga ryacu turarizimya ubwo ikintu kiza gukurikiraho no kurindira agafata Tonyanga birasa nk'ibiza kongora ariko no kwitonda nyine kimwe bibiri anzageho byinshi bitatu ugashyira Hanyuma tugategereza umwanya duteretse hasi agahora agafata akaba vaseline yo kwisiga ngo turaza kugaruka mu kanya tubereka ko vaseline yacu yabaye nyuma yo gutegereza akanya gatoya kugira ngo ahore no gushyiramo ibikoresho byose nabibonye nabiberetse turaza kuza tureba vaseline yacu tunayibika mu icupa kugira ngo tuyisige kureba ko yafashe murabona rero nyuma yuko byafashe wenda nshurika kugira ngo murebe muri yasorori yacu ko yabaye vaseline nziza cyane ngiyi ngira ngo muri kuyireba ko ari vaseline ya hatari igikurikira ngiye kwishyira muri rya cupa ryanjye hanyuma nitegura kuzajya nyisiga nitonze mwabibonye ibipimo ngira ngo murabyibuka neza uko bimeze murayibona ni vaseline nziza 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 itagira ukwiza reka mbashimire twakoresheje aya mavuta dukoresha ya dukoresha hose hanyuma dukoresha na ngira ngo nari nagishyize hirya icyo nasigaje cya gishashara cyacu iki gishashara reka nkwibutse ko ari cya kindi kiba cyavuyemo ubuki wangira ngo mwabyumvise sinzi niba mbere nari nabibasobanuriye ibya bintu biba byavuyemo ubuki bigasigara ari bishashara bisa nk'ibirimo utudomo tw'inzuki aho ubuki bwavuye nyuma abahanga barabitunganya bashinzwe iby'inzuki bagakuramo igishashara cyiza kuko kiriyo bakibitse kirabora kikaba cyazamo n'inyo kikaba cyananuka nyuma rero baragitunganya bagakuramo iki ngiki ushobora gusaba abavumvu bose baba babizi baba barabitunganyije barabibitse ukwikorera vaseline umwana yajya kwishurukamuha nta ntujye kwirirwa uvuni kugura nabavuga ko ngiye rwose ibintu byo kugura amavuta mu minsi iri imbere nzaba nabivuyemo nisiga amavuta nikoreye ndetse n'abana banjye mbakorera amavaseline yo kujyana ku ishuri ntabwo nzongera kwivuna ndimo nshakisha amavuta mu mabutike reka mbashimire mwe mwese twatangiranye muri iri somo tukaba turisozanyije vaseline yacu ngiye mwayibonye na nakoze nyinshi ngiye kubika mu macupa menshi rya mbere ryuzuye ngiye gushyira no murindi hanyuma nzajya nisiga nta ntikandagira murakoze cyane rero mwebwe mwese twatangiranye ntiwibagirwe gukora subscribe yo gusharinga video ndetse no kuduha comment na like bye bye turabakunda Beza Magic TV umugore kwisonga